got no rules, I count 'em. Isabel dos Santos umukobwa wahoze ayobora Angola akaba ari n'umunyafrikakazi ukize kurusha abandi ubushinjacyaha bwo muri Angola bwamushinje kunyereza umutungo w'igihugu. Abayobozi b'ibihugu bagera kuri 12 bitabiriye umuhango i Yerusalemu wo kwizihiza imyaka 75 ishize habohowe inkambi ya Auschwitz yicirwagamo abayahudi ku butegetsi bw'abanazi. Umuryango mpuzamahanga ushinzwe gukumira amakimbirane ku isi ICG uratanga impuruza ko hashobora kuba intambara zirwanira inyungu z'ibindi bihugu mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Tubafitiye n'ikinamico urunana n'uwe mwese ikaze muri amakuru yo kuri wa kane itariki ya 23 z'ukwezi kwa mbere. Urukiko rusumba izindi muri ONU rwategetse ko leta ya Myanmar igomba gushyira mu bikorwa ingamba zigamije kurinda abayisilamu bo mu bwoko bw'abarohinja ibikorwa by'urugomo no kubika ibimenyetso byerekana ko hashobora kuba harabaye genocide. Urukiko mpuzamahanga rw'ubutabera ICG ruri irahe rwananzuye ko rufite ububasha bwo kumva urubanza ruvugwamo ibyaha bya genocide leta ya Myanmar iregwamo kubera kuntu ifata abaturage bayo banyamuke bo mu bwoko bwa Rohingya. Abategetsi ba Myanmar barangajwe imbere na Aung San Suu Kyi wigeze kwegukana igihembo cy'amahoro cya Nobel. Bakomeje kuvuga ko bahanganye n'intagondwa z'abarohinja zivumbiye kuri leta. Abarohinja habarirwa mu bihumbi amagana bahungiye mu gihugu cy'igituranyi cya Bangladesh. Tukomereze mu Bushinwa abategetsi b'icyo gihugu baburijemo ibiterane by'abantu benshi cyane mu birori byo kwizihiza umwaka mushya w'Abashinwa ugendera ku kwezi mu murwa mukuru Beijing muri gahunda yo gukumira ikwirakwira ry'agakoko gashya gatera indwara ifata mu myanya yo mu buhumekero. Indi migi ibiri yo mu Bushinwa yatangiye gushyirwa mu kato muri gahunda yo gukumira iyo ndwara imaze guhitana abantu 17 naho abarirwa mu magana akaba haribo bamaze kuyandura. Iyo migi yombi yegeranye n'intara ya Wuhan ifatwa nkaho ariyo ako gakoko kabonetsemo bwa mbere. Iyo ntara yo ubu ntawemerewe kuyisohokamo. Hari impungenge zikomeye ko ingendo abantu benshi bakunze gukora bajya gusura bene wabo mu birori by'umwaka mushya zishobora gutuma iyo ndwara isakara henshi. Isabel dos Santos umunyafrikakazi ukize cyane kurusha abandi muri Afrika ubushinjacyaha bw'umurangora bwamushinje kumugaragaro ibyaha byo kunyereza umutungo w'igihugu. Ibi bikaba bibaye nyuma y'ibyumweru bitatu urukiko rwaho rufatira umutungo we. Madame dos Santos avuga ko ari umwere ko ahubwo akurikiranywe kubera impamvu za politiki. Ni inkuru ya Andrew Harding umugezwaho na Prudent Sengiyumva. Isabel dos Santos arashinjwa kunyereza no gukoresha nabi umutungo wa rubanda mu gihe gito yamaze ari ku buyobozi bw'ikigo cya leta gishinzwe peteroli muri Angola. Uhagarariye Angola mu mategeko yamusabye kugaruka mu gihugu agakurikiranwa ku bishobora kuvamo ibyaha mpanabyaha. Yamuhaye gasopo ko natabikora hazasohorwa inyandiko z'amategeko zo kumuta muri yombi ku rwego mpuzamahanga. Isabel dos Santos umukobwa wahoze ari perezida wa Angola atsimbarara ko ari guhigwa bukware ku byaha by'abaringa kandi kuba asimbuye se ku butegetsi ari kugerageza kumuhonyora we n'umuryango we ngo ku mpamvu za politiki. Ariko rero inyandiko zasohowe rwihishwa zivuye mu bikorwa bye by'ubucuruzi zakongeje umwuka utunga agatoki ibirego by'uko umutungo afite nibura igice cyawo wubakiye ku mizi y'ikene wabo, ruswa no gukoresha imari ya rubanda uko yishakiye. Madame dos Santos aherutse kubwira BBC ko ubuzima bwe bwajya mu kaga aramutse asubiye muri Angola. Yongeyeho ko igihe yari akuriye ikigo cya leta kigenzura ibya peteroli ngo yagabanuye ibiciro kandi arwanya ruswa. Cyakora rero ubejo he hazaza hari mu gihirahiro nyuma y'uko amabanki n'ibigo byo hanze y'igihugu bifite igishika cyo kwitandukanya bwangu n'uyu mugore, nyamara mbere y'ibi wafatwaga nk'icyitegererezo cy'ihirwe mu kwihangira imirimo muri Afurika.
dukomereze muri Tanzania aho perezida w'icyo gihugu yirukanye ku kazi minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ngo kubera ko yaba hatarakoze neza akazi ke mu bijyanye n'amasezerano y'ikigo gishinzwe kuzimya imiriro afite agaciro ka miliyoni 450 z'amadolari. Perezida John Magufuli yavuze ko minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ku buyobozi bwa Kangi Lugola yasinye amasezerano n'ikigo cyo muri Rumaniya itabimenyesheje minisiteri y'imari kandi itabiherewe uruhushya n'inteko nshinga amategeko. Perezida Magufuli yavuze ko impamvu nyamukuru yamwirukanye ari uko iki gikorwa kitabonetsemo ubunyangamugayo. Aya masezerano yaragamije kugura ibikoresho by'ikigo gishinzwe gutabara mu kuzimya imiriro. Mu karere k'ibiyaga bigari tugiye muri Kongo, umuryango mpuzamahanga ushinzwe gukumira amakimbirane ku isi ICG uratanga impuruza ko hashobora kubaho intambara zirwanira inyungu z'ibindi bihugu mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho u Burundi, u Rwanda na Uganda bikekwaho gushyigikira imitwe inyuranye yigometse ku butegetsi. Mu cyegeranyo gishya ku mutekano muri ako karere, umuryango ICG uvuga ko ukwiyongera k'ubwumvikane buke hagati y'ibihugu bituranye na Kongo gushobora gutuma hagaruka igisa n'intambara yarimo ibihugu byo muri ako karere yigeze kukibasira. Ni inkuru ya Louise de Waste mugezweho na Jean Claude Mwambutsa. Haravugwa imitwe myinshi yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ntibyoroshye kumenya imikoranire yayo kuko igenda ihindagurika. Icyegeranyo cya ICG kivuga ko abaturanyi ba Kongo bo mu burasirazuba, Uganda, Uburundi n'u Rwanda bose ngo baba bari inyuma y'imitwe y'inyeshyamba mu karere. Iki cyegeranyo kivuga ko mu gihe ibi bihugu byakomeza gufasha iyi mitwe mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, byarushaho guhungabanya iki gihugu ndetse bikaba byanahungabanya umutekano w'akarere kose. Ibi birabera mu duce twa Kivu na Ituri dusanzwe twarashegeshwe, aho ibitero by'imitwe y'inyeshyamba byakomeje kwiyongera mu gihe hanavugwa icyorezo cya Ebola. Utu duce ni nato twabaye isibaniro kuva mu mwaka w'1998 ubwo imirwano ihuriyemo ibihugu 9 yahitanaga miliyoni z'abaturage. Dusubire mu burasirazuba bwa Afurika, igisirikare cyo muri Kenya kirahakana amakuru avuga ko abasirikare bacyo bihishe mu byatsi igihe intagondwa zo mu mutwe wa Al-Shabaab zagabaga igitero ku kigo cya gisirikare kiri Imanda Bay. Umusirikare umwe wa Amerika n'abandi bakozi babiri baguye muri icyo gitero cyagabwe ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa mbere. Ikigo cya gisirikare cya Simba gikoreshwa n'abasirikare ba Kenya hamwe n'ingabo za Amerika. Ikinyamakuru cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika The New York Times cyanditse kivuga ko abasirikare b'abanyamerika batashimishijwe n'ukuntu bagenzi babo bo muri Kenya barwanye muri icyo gitero. Kivuga kandi ko intagondwa zo mu mutwe wa Al-Shabaab zishobora kuba zarakoresheje amakuru gusa hawe n'abanyakenya bari muri icyo kigo. Umuvugizi w'igisirikare cya Kenya Colonel Paul Njuguna yavuze ko nta kuri muri iyo nyandiko y'icyo kinyamakuru The New York Times. Mukomeje kumva BBC gahuza miryango. Munadukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda, bari mu Rwanda no mu Burundi munadukurikira ku mirongo migufi ya short waves, naho haba afite internet munadukurikira kuri Facebook Live. Twerekeze mu burasirazuba bwo hagati, aho abayobozi b'ibihugu bagera kuri 12 bitabiriye umuhango i Yerusalemu muri Israel wo kwizihiza imyaka 75 ishize inkambi ya Auschwitz yicirwagamo abayahudi ku butegetsi bw'abanazi igihe bari barigaruriye igihugu cya Polonye ibohowe. Abantu barenga miliyoni 1 biganjemo abayahudi barahiciwe mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Ministre w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yavuze ko Auschwitz yerekana icyabaye igihe abayahudi batari bafite ubutaka, ijwi n'ingabo zo kubakingira. Ni inkuru mugezwa na Robert Patrick Misigaro. Abantu barenga umuriyoni bagizwe ahanini n'abayahudi baraganaguye Auschwitz n'abanazi mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi. Atanguza umuhango w'uno munsi ku rwibutso rw'ihonyabwoko ry'abayahudi rwa Yad Vashem, umukuru w'igihugu cya Israel Reuven Rivlin yagabishije ko urwanko ku bayahudi rukiriho arugereranya n'indwara idakira kandi yinyegeje. Yabariye abakoraniye ngaho ko abayahudi ari abantu bibuka kandi bafise igituma bibuka. אנחנו זוכרים
turibuka kubera ko tuzi ko nitutibuka amateka ashobora kwisubiramo. Atari ibiremwa muntu gusa bitwikiwe muri ibyo byumba bibi bya Auschwitz, ahubwo ni ukwishyira ukizana, ubwigenge no gushyira hamwe kwa kiremwa muntu nabyo byazamutse muri uriya mwotsi wanyuze Auschwitz aho batwikiwe. Abakuru b'ibihugu by'Uburusiya n'Ubufaransa nabo bari mu bafashe ijambo. Umukuru w'igihugu cya Pologne Andrzej Duda yaranze kwitaba uwo muhango mu kwiyamiriza kuba atarahawemo ijambo bihushanye na mugenzi we w'Uburusiya Vladimir Putin yagirije kuba yaratovye kahize k'ihonyabwoko ry'abayahudi hamwe no gushoza intambara kuri Pologne. Hahawe kandi ijambo abaserukiye ibihugu vyishize hamwe mu kugwanya ubutegetsi bw'abanazi, ariko n'umukuru w'igihugu c'Ubudagi, igihugu cari gitwawe n'abanazi nyene, nawe yahawe ijambo. Ingingo yo kwanka guha ijambo umukuru w'igihugu ca Pologne ariho nyabwoko ryibukwa ryabereye yashavuje benshi muri ico gihugu. Ubwo kwibuka nyabwoko ry'abayahudi ryabereye Auschwitz niryo huriro ry'abarongozi b'isi batandukanye rihambaye kurusha ahandi muri kahise ka Israeli. Abanyacyubahiro barenga 40 nibo bitavye, barimwo Bwana Putin, umukuru w'igihugu w'Ubufaransa Emmanuel Macron, w'Ubudage Frank-Walter Steinmeier, icegera c'umukuru w'igihugu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Mike Pence, hamwe n'umuganwa w'Ubwongereza Charles. Uyu nirwo rugendo rwa mbere yaragize muri Israeli. Igihugu cya Somalia cyashyizwe ku mwanya wa nyuma ku rutonde rwa 2019 umwaka ushize, urutonde rw'ibihugu byamunzwe na ruswa kurusha ibindi. Urutonde ngarukamwaka rw'ikigo kirwanya ruswa ku isi Transparency International ruvuga ko kuntu abantu babona ruswa mu nzego za leta mu bihugu 180 kivuga ko kubona muri Somalia ubutegetsi bushingiye ku mategeko budakomeye bituma ruswa iboneka kuva ku rwego rwo hasi kugeza ku banyapolitiki bo mu rwego rwo hejuru. Minisitiri w'imari wo muri Somalia Abdihamane Duwale Beyle mu gihe cyashize yakangishije kurega mu nkiko Transparency International. Ibihugu bya Denmark na Nouvelle-Zélande nibyo biri ku mwanya wa mbere w'ibihugu bivugwamo ruswa nkeya cyane. Mukomeje kumva BBC gahuza miryango, ubu noneho no mwanya w'ikinamico urunana. Ikibazo cy'umukozi utanga serivisi mbi ku kigo nderabuzima cyafashe indi ntera. Hagati y'inzozi za Felician zabaye impamo. N'urunana. Ngaho nyine vuga twumvureke kutumena amatwi. Reka ngerageze. Rubyiruko rw'Inyorembo muranyumva. Ndamenyesha ko dufite inama aramutse igiti cy'umunyinya. N'uyu munsi guhera saa 9 nagira ubura cyangwa cyererwe, kuko ibiri bavugirwa ari ingenzi. Murabyumva mutese? Awi, mana we ndarutse rwose urusaku rwawe rwari rumereye nabi Felicia. Mwumvise wari ubyumve neza ariko. Ariko ubundi ugurashya waruri iki Felicia? Wica musaza wacu intege nawe mute. None se baramuhemba iki koko Beni utambeye? Ubu ugiye kwirirwa uzengukanya Rurembo yose usakuza nta n'igihembo witeze. Ako si ukugeza n'urumva akamaro ka club y'urubyiruko nifuje gushinga koko mute? Ariko umutesi uramuyoboye we Felicia, uyu ni umukontre 6. Yewe, nyine tuzadura nk'urubyiruko tuganira ku bibazo bitwugarije, kandi murabona ko ari byinshi kuri iki gihe. Muri ibyo bibazo rero harimo kutagira ubumenyi buhagije ku buzima bw'imyororokere, ibiyobyabwenge ndetse n'icuruzwa ry'abantu. Ariko ibyo baraba bishinzwe Felicia, abaganga ndetse n'abandi. Ibyo ndabyumva. Ariko nitumara kwibuza nk'urubyiruko n'ubundi abishinzwe n'abazaba badufasha. Urumva? Agnes rero yanyemereye ko ku kigo cy'urubyiruko bazaba baduha umuntu uza kutuganiriza. Kandi no ku kigo nderabuzima nibiba ngombwa bazajya batwohereza umuganga. Cyane mutesi rero niwe mbwira. Uramenye ntubure? Urumva? Kandi ubwira n'abandi bana burungano rwawe muhari mwese. Bipfa kuba atari itegeko gusa. Urashaka iki warize nkigendera ude? Ko nta kibazo nshaka muri iki gitondo. Yego mana. Ariko si ubwo kukubwira ngo mbere yo kujya ku kazi hari icyo nshaka ko tuganira bibaye ikibazo koko Fili. Oya sinshaka ko dutongana rwose. Urabizi twananiwe kubyumvikanaho byihoreye rero. Rwose nasanze ari wowe uri mukuri. Ni wumva se? Abantu tujyaho dupfa ubusa kandi n'akazi kataraboneka. Ko tuzajya muri interview turi babiri. Ubundi mbwirwa n'iki ko ari ngiye uzatsinda. Icyo nifuza ubu ni ukuyitsinda Fili. Ako kazu kakabona. Shere
uranyifuriza kukabona koko? ni ukuri kose firi kabonetse twatekereza hamwe uko tugiye kubyifatamo. urakoze cyane mugore mwiza. nakubeshye nari kuzajya muri icyo kizami rwose ntatekanye kuko utabishaka. ni byiza kubyaza umusaruro amahirwe ayo ari yo yose umuntu abonye da. ntiwarumburije ko yagerageza ude. nakubeshye bari kuzambaza ikibazo ngahita ntekereza ko nagusize utishimye cyangwa urira bikananira. none se kurimo kunseka? ni jye wiseka firi. umuntu ubona amahirwe yo kujya kuba ahandi hantu nkumva ngo ngomba kwizirika inyarurembo. ni njye wakuriye inyarurembo mpiga amashuri abanza mpiga n'ayisumbuye. winyigana se nyine. none se ndabeshya sibyo? sheri karame urakoze cyane guhindura ibitekerezo mukunzi. ubu se naba nibeshye mvuze ko noneho nzajya mu kizamini nizeye ko hasigaye mfatira iry'uburyo. iyo nzaba ndi gufatiye ni ukuri. ntindubaza ngo habaye icyo ariko ego ko bivuga nabi imbere y'abakiriya Aimable. njyewe ndabarambiwe. ubu uvuye muri consultation uje guhagarara hejuru ya Aimable, ibyo nkora se birakureba? we Aimable ndakwinginze wivuga nabi rwose imbere y'abakiriya kuko sinari gukomeza kwicara aho basuzumira ntabona abantu baza ngo mbasuzume kandi nzi neza ko mu gitondo hano haba hari abantu benshi. subira mu biro byawe rero barahagusanga. ariko nyine nsobanurira ikibazo cyabayeho. urabona ko hano hari abantu benshi bategereje kubaha serivisi kandi irasa n'iyahagaze pe. ariko Aimable ntunabona ko hari umugore utwite koko wumiriwe ku murongo koko? urabizi reka mpaguruka ugakora ugafatanye n'akawe kuko jye sinkunda umuntu ntesha umutwe rwose. wirakara bigeze iyo ndakayise. wirakara rwose. niba hari n'ikibazo cya connection wabitumenyesha tukareba uko dufasha abantu pe. ibya connection se ninde ubikubwiye? none se inshuro nyinshi iyo mwatindije abantu gutya ko mutubwira ngo ni ikibazo cya system igenda nabi igenda bizi. ntubizi nyine ibyo uzi ni ukuvura. genda utegereze bagusange mu isuzumiro hano nta kibazo gihari. niba hari uko wabigenza rwose byihutishe vuba kuko rwose twabuze abantu tuvura kandi urabona ko hano hari abantu benshi. ikindi kandi amasaha nayo ntiyicaye. genda bategereze rero baraje mu kanya. ikindi kandi ujye wibuka gufasha bamwe na bamwe kudategereza Aimable nk'abagore batwite cyangwa abagabo baje kuvuza uduhinja. Jackie uranshakaho iki? wakoze akazi kawe ngakora kanjye. uranyigishwa nakira abantu hari ubwo nari naza kukubwira uko wandikira abantu ibinini. ego ko koko si unakoze irihe kosa koko Aimable? nawe itegereza uriya mugore utwite inda nkuru koko urabona afite intege nke. wabwirwa n'iki se ko ahubwo ataba afite ikibazo kisaba ubufasha bwihuse? aho kundi nkubaze Jackie hano ninde unyobora? nta abantu bange bagomba kuza kumbwiriza uko nkora akazi kanjye. bababwiye ko naje ntarize ku buryo ntazi ibyo nkora. ariko shaho bitesura umunyamayeri. waba utari ko utari umunyamayeri pete. urabona ari kujya mu murima nkirirwa mu bitaka n'ibyatsi apu. ariko rwose none se ubwo uzabigenza ute rwose ngo abavandimwe bawe bagukuriraho ku kazi ko kujya mu murima muti? umva uyu munsi navuze ko umutwe uri kundya barandika ngo nze nirirwe hano. ubwo rero ejo sinzi icyo nzababeshya ni ukuri ako n'ubundi by'ejo bibara b'ejo pete. ariko rero igihe nyuzamo ugiye guhinga muti ni ukuri nanjye hari igihe njya njyanayo na papa. ariko ubwo urambona uko nsa pete. urumva najya kwirirwa kuri ririya ruzuba risigaye ririndwika kuriya kandi intoki zanjye rwose ukuntu zisa ntabwo zibanye no kwirirwa mu bitaka. ku izuba risigaye rigutwika mute? umva mba numva ritambereye neza pe. uzi ko wasanga ari ingaruka zo kwisiga mu kurogo we? reka pete hoya rwose. nyamara rero wasanga ari ingaruka zayo zatangiye kukugaragaraho mute? jya numva bavuga ko rwose yangiza uruhu. ariko abandi ntibakanshe intege ngo nawe uzince pete. uretse guharabika mu kurogo se ubundi icyo wumva bavuga kitari ingaruka ni iki? cyangwa ubundi hari icyo umuntu yageraho atababaye? aha reka tubireke. nyibwira niba uri bwitabire inama yo munsi y'umunyinya iriya nyine musaza wawe yateguriye urubyiruko rw'inaha iwacu i Nyarurembo. wowe se urajyayo pete? yewe ndabishaka ariko mfite ikibazo cy'ibiri buhavugirwe pe. ibiri buhavugirwe se biguteye ibibazo bite pete? umusaza wawe ntumuzi buriya hari ibyo ashobora kubwira urubyiruko ashaka kuncyurira. kugucyurira gute se? ntiyamfatiye iwanyu munsi y'igitanda akanyirukanka na se. ntiyitabye ku ishuri badufashe tureba filime z'urukozasoni se. ashobora kuntangaho urugero rero bikankoza isoni. ubwo si ibyo bintu urumva yabikora koko pete?
uzi ko nkanze ariko bude ariko se buriya wumvaga ari iki koko firi? nabanje kugira ngo ni nk'imbwa yinjiyemo hano ndangaye. Ni impamo pe. Oya ntuzongere kurangara rero kuko ninjiye ureba muri etajeri ntiba warebaga iki mama. Nawe ariko ntuzongere kunkanga kuko iyo ngira ikintu mu ntoki rwose banyigukubise. Nari nabyiteguye ntacyo wari kuntwara. Hanyuma se kuje hano muri aya masaha we? Nyine nari ngukumbuye. Ntazatuma wica akazi k'abandi diregiteri akampamagara. Reka sinakwica akazi. Ahubwo mbonye akanya ndavuga ntireka nyaruke nze ndebe uko umeze n'ubucuruzi. Urakoze cyane sha. Unaziye n'igihe rero? Nziye igihe gute? Hano naguteguriye agasiripurize narenze ndi bukaguhe nimugoroba none urizanye. Nagakifiri. Ni akantu ukunda cyane nako n'utuntu. Oya shambwira mbwira. Iyo gufora ahubwo. Oya ndiyangiye mbwira ibyo gufora simbikunda urabizi unyicisha amatsiko. N'utuntu duto twinshi intagara soryo. Ngize hano rero. Yewe. Ariko mbere yo kuzirya urabanza ujye hariya usuka amazi ukaraba intoki neza n'isabune. Hanyuma nanjye rwose nzironge. Misi cyane firi. Urakoze mugabo nkunda. Ko ngufitiye n'indi surprise. Ariko noneho uyu munsi biranwa udushya gusa. None se n'iki kandi? Umwana wacu twite namugiriye mu nganzo. Ngarukana karirimba. Ngo? Bya bindi muganga yatubwiye byo gukangura ubwonko bw'umwana akiri mu nda ya mama we kazavuka ari umwana uzi ubwenge. Ubu niriwe mbitegura neza mbyitegura. Ngaho ririmba ko karimbo se wahimbiye umwana wacu numve. Ngwino ubanza ukaraba intoki n'amazi meza n'isabune rwose mukunzi. Maze numara kwicara ugiye kurya intagarasoryo zawe nanjye ndakwereka. Hari ikibazo? Uranyereka? Uranyereka iki? Ndaririmbira inda yawe nyine. Inyikuyakuya ni yanjye njyenyine se nyisomagura umwana se urimo so wacu twembi numva nkuko ibyo nabikuke rwose maze umwana wacu yishime nkuko mama we yishime sibyo? Murakoze cyane gutanga ituze kandi mwese mwakoze kuza mwiyamashyi rwose. Murakoze nukuri sinarinzi ko ndibabona mungana mutya kuri uyu munsi wo gutangiza club y'urubyiruko. Ibi tugaragarije ko mufite inyota yo kwiga rwose. Reka rero me mugenzi wanjye ijambo atangira tubwire igiteganyijwe uyu munsi. Urakoze cyane Felicia. Rubyiruko. Ese ko mutanyikiriza? Turi imbaraga z'igihugu. Nibyo nashakaga rwose. Nukuri rero nge na Feliciane twishimiye ko mwitabiriye iyi nama ya mbere ya club y'urubyiruko. Iyi twayise munsi y'umunyinya. Feliciane rero nk'uwagize igitekerezo cyo gutangiza iyi club yababwira ikigamije. Mutuze gato mwihangane muceceka b'inyuma. Icyatumye nifuza ko twebwe nk'urubyiruko rwa Nyarembo twajya duhura tukaganira murakizi. Ni ibintu byinshi biriho. Ni ibintu byinshi biriho byugarije urubyiruko kandi bishobora kugira ingaruka ku buzima bwabo. Ibyo murabizi se? Muri ibyo rero iby'ingenzi harimo kunywa ibiyobyabwenge n'ibindi bisindisha, kutagira ubumenyi buhagije ku buzima bw'imyororokere ndetse n'icuruzwa ry'abantu. Ibyo mwari mubizi? Yes, abantu baracuruzwa da. Ibyo avuze ni ukuri. Ntimwibuka Ivona aho kwamugisha ko abantu bigeze kumushuka ngo bagiye kumuha akazi bakamujyana mu banyamahanga kandi bamugurishije. Ntiyagarutse bigoranye kandi yaranahungabanye. Ibyo rero ntidushaka ko hari undi mwana byabaho Nyarurembo. Ntibyakongera kubaho ukundi kandi turi hano. Imitego bakoresha yose turayizi kandi tuzayiganiraho hano munsi y'umunyinya sibyo? Ibyo avuze nyesi nibyo ndamwunganira. Aha tuzagira uko twakwihangira imirimo. Ibyo mwari mubizi se? Yes. Bityo ababuze akazi bakabone. Cyane bibarinde babandi bashukisha udenda abana bikabaviramo gutwara inda zitifuzwa, kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ndetse harimo na virusi itera sida. Nibyo rwose. Murabizi ko nkora mu kigo cy'urubyiruko. Muri mwe hari abatugana kandi hari ibyo bashobora gusobanukirwa ku buzima bwabo bw'imyororokere. Club munsi y'umunyinya
ubu yabegereye cyane rwose. Hano tuzatuhahurira n'abantu bafite ubumenyi butandukanye bitewe n'ikiganiro twateganije kuri uwo munsi. Ibyo mwari mubizi se? umva ibyiza birimo rero, nimukenera umuganga muzamubona, umuyobozi se, mbese amatsiko mufite ku mihindagurikire y'ubuzima bwanyu yose muzayashira kandi muzahamenyera uko mwitwara. Ariko bwa Nyesi nimwamumera amashyi kariya niwe wamfashije gushaka abantu batandukanye bazadufasha hano. Murakoze cyane. Ndabona hari abantu bongorerana, ndabizi ko iyo tuvuze ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere amatsiko aba ari menshi cyane. Hari babandi rero bababwira ngo nimwifata mugatinda kubikora ngo nimugera mu ngo zanyu bizabananira. Yewe nge muranteye pe. Nge nahisemo kwifata. Ubwo igihe nikigera nzegera abayihugukiye banyigisha uko bigomba kugenda pe. Niko se rubyiruko murasetse, muramusetse. Nyamara Feliciane yahisemo neza, n'undi wese kandi yabishobora pe. wowe se nk'urubyiruko icyemezo cya Feliciane wakivugaho iki? Waba warafashe izihe ngamba zo kwirinda? Ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radiyo BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico Urunana Official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho, watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783 18 10 Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikuyemo ibice by'Urunana twumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 9:30 za mu gitondo na saa 11 z'umugoroba kuri BBC. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho butaha. Barakoze bagenzi bacu mu kinamico Urunana. Mbere yo kubasezeraho ariko reka tubanze tunyarukire ku rubuga rwacu rwa Facebook kuri ya nkuru twabagejejeho yuko igihugu cya Somalia cyashyizwe ku mwanya wa nyuma ku rutonde w'umwaka wa 2019 rw'ibihugu byamunzwe na ruswa. No rutonde ngaruka mwaka rw'ikigo kirwanya ruswa ku isi Transparency International. Mu karere k'ibiyaga bigari ku rutonde rw'ibigo bihugu Rwanda ruza imbere, rukaba ruri ku mwanya wa 51, Tanzania kabiri ku mwanya wa 96, Kenya na Uganda ku mwanya wa 137, Uburundi bukaza ku mwanya wa 135, naho Kongo ikajya ku mwanya wa 168. Simfore Aga kuri Facebook aravuga ati ntabwo narinzi ko hari ruswa bikabije gutya muri Tanzania na Kenya, ati biterwa n'iki? Buregeye Gaspar ati ikibabaje ibihugu bikennye ni nabyo byamunzwe, abaperezida biruka mu ndege batambagira isi ntibarebe ijya abaturage bashinzwe kuyobora. Freeman Karibu nawe ati Uburundi buri inyuma muri byose, ngaho mu bukene nibo banyuma, none dore ruswa bari ku mwanya w'165. Mu makuru avugwa, urukiko rusumba izindi muri ONU rwategetse ko leta ya Myanmar igomba gushyira mu bikorwa ingamba zigamije kurinda abayisilamu mu bwoko bw'abarohinja bikorwa by'urugomo no kubika ibimenyetso byerekana ko hashobora kuba harabaye jenoside muri icyo gihugu. Naho abategetsi b'Ubushinwa baburijemo ibiterane by'abantu benshi cyane mu birori byo kwizihiza umwaka mushya mu Bushinwa muri gahunda yo gukumira ikwirakwira ry'agakoko gashya gatera indwara ifata mu myanya yo mu buhumekero. Isabelle Dos Santos, umunyafurika kazi ukize kurusha abandi, akaba n'umukobwa wahoze hategeka Angola, ubushinjacyaha bwo mu gihugu cye bwamushinje ibyaha byo kunyereza umutungo w'igihugu. Naho muri Tanzania Perezida John Magufuli yirukanye minisitiri we w'ubutegetsi bw'igihugu ngo kubera ko yaba atarakoze akazi ke neza mu masezerano ajyanye n'ikigo gishinzwe kuzimya imiriro, amasezerano afite agaciro k'amafaranga na miliyoni 450 z'amadolari. Hano makuru yarahagarariwe na Prudence Ngiyumva, uwo mwumvaga ni Jacques Nitegeka. Mwakoze cyane guhitamo BBC gahuza miryango. Muramukiwe.